Umva, umva bro, umva bro, umva se, uretse vuba mu byo urimo, bimeze bite? Sawa. Ese mwana, wambabariye ukambabarira koko? Wenda nanapfukame, reka mfukame, sibyo? Oya, wipfukama. Reka mfukame, mwana. Ni ikibazo kiza? Mfite ikibazo cyo ndi kwiyamamariza kuba umukandida wa gitifu nyine, dushaka kuba gitifu. None mfite ubwoba ko umuntu turi guhatanwa, uwo mwana ashobora kuwuntwara. Maze ufite ubwoba bw'iki? Mwana we yarize, njye ntabwo nize neza, amashuri ntabwo nyazi, ariko wowe nyine waza ukajya Ni imyambarire yawe. Imvura nawe, imyambarire. Ushaka kuyobora se abantu bameze bate? Ni abaturage basa. Yawe. Mwana, ihangane, wenda bwe no kuri baguca nyine ni kwa kuntu uza ukanza inyuma tukongera amajwi. Baguca? Eh. Oya, si ukubashyigikira kumwe baza abantu babajya inyuma gutya. Ukanda inyuma gutya nkagwiza imibare. Nta kibazo. Ngize ngiye mbona turakamwe. Nta. Ubwo uraza, nutaza dore wambaye umupira wa Nike. Ejo mu gitondo. Ejo saa 9 nibwo bazaza Barakora. gutora. Gahunda ni iy'uwo munsi. Sawa, reka ngende ubwo. Hey. Hey, mubanguke twese twahageze. Allahu Akbar. Hey. Ntacyo urambwira. Mwiriwe neza. Mwakoze kwitabira uyu munsi w'amatora. Ntabwo twari tuzi ko mwaza muri benshi gutya pe. Rero nk'uko mubizi, duteranyirijwe aha ngaha no gutora abayobozi b'imirenge. Rero ubwo ngubwo abakandida nubwo mbona batarahagera, bambwiye ko mu kanya baba bahageze, ariko muramwihanganyeho gato. Yego, ubwo buri wese yaba afite amahitamo yo gutora uwo ashaka bitewe n'imijya n'imigambi bari butubwire ibyo bazatugezaho. Ubwo gutora, uratora ukurikije amarangamutima yawe, urareba umuyobozi ubona ko ari ukwiye kukuyobora ubwawe ku giti cyawe, hanyuma Aro uri hehe? Ubu muzajya mwiriza umuntu ku zuba? Mana yanjye, mwabangutse abaturage ko barambiwe, bakeneye kwigira mu mirimo yabo. Ya? Cyangwa sha mujye umuntu ajya anabihorera, kandi mushaka guharanira umwanya w'ubuyobozi ni twebwe. Nimuze muri se mugize kurya nyuma, kurya nyuma. Umva, reka nze mbakupe, mubanguke, urumva nyoko aho ni umuginga wa mbere ntako mugiye kujya mukinisha abantu. Wari ukiri icara aho ngaho, aho shaka wicara aho ngaho, tube dutegereje na kigenzi cyawe, ubundi nkamwe koko muzumva ryari? Mutwihanganire byose. Ese ubu mwa mukiri mu biki? Umukandida wa mbere ndabona ahageze, reka dutegereze n'undi. Ese Dide ntabwo se muravugana ubundi wa mugani mwese muri abakandida? Reka dutegereze turebe, cyangwa nacyo reka nze nyihamagarire. Ese wakihuriye tukakireka mu gatungo? Oya, nese kuva ryari se haba umukandida umwe? Bibaye ari ibyo n'ubundi bwo waba wabaye umuyobozi. Nze mbanze ndebe. Umva, mube mwitonze kurambirwa. Halo, Dide, ubwo musange mu nzara nza kukwitwarira cyangwa nkawe koko yahageze umukandida wa mbere uwo muhanganye, ndumva ariko nabyita bahanguka cyangwa se tumuvuge ngo tumuhaye ubuyobozi amwihorere. Muntora. Nawe ngaraje. Muntora. Didi akoshe, mana yanjye, mwajya Mumeze mutese? Ko hari wabanje guca no muri resitora. Kugira ngo tubashe kuba twabagirira icyizere. Tugiye guhera kuri nde sura? Nako mbere Ndaje, uyu mukandida yaragoswe, umukandida ese yaragoswe. wimugotesha. Ese umuntu ubona ahamagara none se muze kuntora se, sibyo ra? Muje kuntora. Ujye wowe uraba Imigambi yawe ibyo irubaka. bashaka, imigambi yawe niyo Irubaka. wumva yubaka. Reka mbahe akantu gatuma niyo yaba itubaka muza kuntora. Mva. Nkubwire Didier, tubanze twumvikane. Ntabwo ari ruswa. Ruswa zaracitse, ruswa. Ntabwo ari ruswa. None ni iki? None ni iki? Singiye kuba amafaranga, simbatse ruswa y'igitsina. Ni ruswa bwoko ki muri kuvuga ngo ni ruswa? Iyi ni ruswa. Eh? Mwese muheho umuntu kiriya kitari cyaza. You think say they wise? Ngaho se shaka. Mumu man. Kiriya vuba. Mukarye vuba, kiriya gikandaza kitaraza. Kiza se azasanga muri kugira ngo Ahubwo se ni umukandida wa nyawe? Hey, muntore rwose, kuko njye nzajya mbazanira ubufasha byo kwihandura amavunja. Naho ubundi gitifu se, igitifu namuba. Cyane kiba kikumye hariya. Buriya umukandida ni ukuri. Kaje mugume muzi, nta kibazo. Mugume muzirye, hanyuma ze tugende nawe cyo. Ndugu, mbona se barimo bararya bya Hey, umukandida nyawe. Umukandida Wowe wabahaye yaduhaye. iki? Ese bigomba kubaha ibyo ngo bajya kugira ngo batore? Ati yaguye nawe Ufite ngo nawe ngo uze kuntura. Se ko gutora, maze se ngende itora gute? Kayihore nese ubwo ngo. Oya, shyira. Uranyuma. Zana. Ako aba bakandida rero njye nyoberwa n'ibyo mpamvu muri gukora. Wenda nawe uri buze kuntora. Nizere ko uri buze nawe kuntora byo kuvuga ngo nawe ngo uri umukandida urantora. Sida yanjye ntabwo wabimbwiye. Kwanza uritinda. Eh, iki iki? Ndiyamamaza, wenda gutora kibazo. Umva, mutuze, mureka gushwana aho ngaho. Icara nawe. Nakazi byose ubu. Icara, icara, mureka gusa. Icara Didi, ni amagambo yawe yandi ushaka. Nagutora kabiri. Itonda ariko. Se Didi wajya. Ngaho nyumvira wa mu giti uyu mukandida. Oya, uyu nguyu turamwumvira mu mijya n'imigambi yiwe. Urumva ukwiyanga abana azajya guterwa inda, hari icyo twahera. Ibyo ngibyo nanjye ntabwo ibyo ngibyo nabyemera. Ca bugufi muvande, ca bugufi. Niba ari ibyo ngibyo muratisha, nanjye Didier, nanjye mureke akibuze kuntora nanjye. Muvane ibi bintu muri uyu mudugudu. Kamuhe, kamuhe, akira. Kuzana mu mudugudu. Ah, ibi kamuhe. Akira njye se. Oya, icyo nzi cyo mva mbabwire, tworoherane. Icyo nzi cyo mwebwe muragaragarira mu mijya n'imigambi yayo. Reka dutangire dutoraho. Urabona ahangaha hase ahantu kari hatora se ndebe ahantu mwaretse se tukajyamo hano. Reka urabona ariho hazima. Hano munsi. Urabona aha hantu. Tujye gutora. Ni gutoreramo. Tujye hano hepfo. Uretse se taruka agashwanyuka nyamuneka. Tujye hano hepfo. Cyamaye nka giti. Ni ikirari cy'ikintu. Kirara se. Ejo uzasanga ahubwo aricyo kizagira kikabibona. Oya, bakose mugabanya ayo marere, twumvikane. Ubwo tugiye murahagarara aha ngaha nk'abakandida wamanutse. Ubwo nk'abakandida mugiye guhagarara hano ku murongo, tubanze tworoganiza ibintu. Ndahagarara. Urajya hano. Ndaharetse se nkajya hakajya hariya? Ubwo najye hariya ku ruhande. Hano sha, undi wowe uri umwana ajya hano. Ariko se wakoresha amagambo atari ayo gusetsa? Ariko nta muntu, hari umuntu ndi kubura. Nta muntu wari wambaye umupira wa Nike w'umweru twari twavuganye na ngaza kunura nawe waje. Mwari mwabivuganye? Nta muntu twahuye muhana na kiriya kintu namwe mbahaye. Ejo bundi uzakundeba se? Oya, twahuriye ariko ubwo ntacyo yambeshye, ubwo nyine yandiye ikintu mbahaye kigura Ayo igihumbi. mariganya uri kuzana. Ruswa. Ubwo mugiye kuza muto, oya, mugiye kubanza mujye umva. Hey. Tugiye kubanza mutubwire ibyo muzatujya twakire umukandida wa mbere atubwire bimwe mu byo azatugezaho. Ubwo agiye gutangira twibwira, anatubwire imijyana n'imigambi yiwe ku kigendanye n'ibyiza nyine azatugezaho. Ijambo ni iryawe. Amazina ndakeka mwese murayazi, aho twagiye duhura nyine barayazi. Icyo nzabagezaho nyine ni nk'ahantu ubona bagiye bakora imihanda ntirangire, ibyo ntabisubizo nyine bikarangira. Sasa bikarangira ziri karepitira. Ako Didier, wakwitonze. Ni imashini uruma. None se waretse? Nyine ibigo Reka tubwire ibyo azatugezaho, nawe uraza urakoramo ni kujya. njyewe ubuzi. Ni wowe ubuzi. Kandi imihanda Wacecetse. ikazavuga ikamera neza. Tubwire rero. Wowe bite byawe? Komeza utubwire rero. Byiganje basigaye batera inda abakobwa cyane, ibyo bintu nabyo nkabica mu murenge wacu. Maze se ubwo njye? Wese umaze iki ko ntacyo ushoboye? Ahubwo udidi wacecetse, wowe uraza ijambo. Umva nkwibwira hata muduga avuga n'abasore ibyo bintu nyine bagenda babijyamo aho biri ngombwa. Abantu udukingirizo kugira ngo kwirinda, kugira ngo n'ibyo birwara wenda, ariko ubwo mvuze aho biri ngombwa nyine byagoranye. Ntabwo ibyo mbashishikarije, urumva, naho biri ngombwa nyine, ubona byahandi, ubona byarengeranye. Nta kintu ufite cyo kuvuga? Aho ngaho ndumva nyine ibindi twazanya nyine tuyifatikanya bitewe n'uko nabo bitwara, tukazamuka nyine nta kibazo. Murakoze. Ndagira ngo nsabe rero na Didier. Didi, wibwira abaturage rero muri rusange. Nta kibazo, ngewe amazina yanjye banyita Didier Mbashimira Imana. Yego, uhagaze aha ngaha rero. Ushima Imana. Ushima Imana. Ako si Oya, mpagaze aha ngaha ngira ngo mbagezeho nyine ibintu nanjye nzagezaho ibintu. Uyu nguyu ababeshye ngo azabakorera imihanda, ngo azabakorera ngo Vuga ibyawe nyine, wimugenda. Ngewe nzajyamo bano bakobwa kontegisi, mbahe n'ibikwasi byo kwihandura amavunja, urumva? Vuga wowe, vuga, vuga. Mbo n'ikindi, hari n'ibindi numvise yavuze ngo yakuyeho, kandi ngira gushaka ko bivaho. Ushaka kumuvuguruza? Oya, ntabwo tumuvuguruza neza, turi mu rubanza. Bwira ikintu abaturage kiri bukugirire nawe nyine akamaro gatuma Urabona biriya bintu mbahaye mu kanya, nakifuje yuko Witangira kuducyurira, ntabwo ako kanya ngombwa. Oya, biriya bintu mbahaye mu kanya, nakifuje ko kwa kumwe mu gitondo ubyuka urya ikijumba iwanyu, aribyo mwazajya mubyukiraho. Ushatse kuvuga ko ushaka guca ibijumba mu gihugu se? Ibijumba nabica mu gihugu, ntabwo ari ukubica. Uku kumwe mu gitondo mubyuka ari rwo muri byo. Yibagiza imineke uba yumvaga itaryoshye. Cyaro rwose, ariko ntabwo barusha kiri ese umuneke ukora senkani. Akunyura kuri. Okay, mwamuretse kuburana. Reka, iby'umuneke ibyo ngibyo. Genda aha ngaha. Yanjye bare duha agaciro iby'umuneke. Ngenda aha ngaha nshinzwe kugira ngo nshyire ibintu ku murongo, mugenda. Byibuke neza. Mbese undi batoye ibyo? Turabyibuka neza. By'amakote. Mwebwe mubwira aba abakonte. Nta kintu ufite cyo kutubwira? Ntacyo. Dutore, muze munge inyuma. Didier rero, niba nta kintu ufite cyo kutubwira, ubwo tugiye gutangira Baza. dutora. Tukajya gutora. Umva rata, mwebwe mwazanywe no gutora ngo Didi, muze mwebwe abakandida, ubwo mumanuka. Nyine niba bino sha. None se waretse bo ntabwo baza gutora, ntiwabaga ibyo bari butore? Tugende. Ako se Didier, waje hagarara ihanganye. Kugira hirya. Ni mu Rwanda nabonye ufite akantu k'amakimbirane. Rata mwebwe muze, ubwo ngubwo muze mugiye kugenda mutora, buri umwe n'ibyo yumvishe bavuze. Ubwo bitewe n'uko wumvishe nyine ibyazabagezaho n'amarangamutima yawe, uratora uwo ushaka, uramujya inyuma, ugaragaze ko ari wowe wakunze nyine. Sawa, twatangira tugatora. Uwa mbere naze, biba byoroshye. Muze muntore rwose, ubundi se ririya risimbi yazabageza ku mihanda. Ubwo Umudugudu barangije gutora se? Batoye. Noneho turebe. Buri umwe wese yagiye kuwo yifuza gutora, ubwo ngubwo mushatse mwahindukira. Hari ubusinzi. Aha ntureba wetega uri igicucu. None se? Ntureba se? Mbese ko bose baje iwawe? Babaze. Witonganya, amatora nuko asanzwe ameze. Nkuko sha mwakoze. Ubwo ibi ngibi Nawe Kora rwose kabisa. Turarema n'intambara, ariko itonde kuba Itonde. ntabwo Umva nkubwire, umva, jya woroshya ibintu, ariko jya woroshya ibintu. Umva nkubwire, Mukanya naguhaye. Ibi ni ibisanzwe. Amagi amagi wakicucu nkaho ni Ntabwo ibyo Ariko jya utuza. Ndabamena. Cyihorere. Bamena abandi. Umva, njye mu mesede zanjye. Ibi ngibi ni ibivuye mu migambi yawe wababwiye. Ikihorere. Mbese ibyo wababwiye nyine nawe reba ikikuviriyemo. Ese ubwo ngubwo nyine mbahaye nizo nshyashya? Nawe nshuti yanjye, niwe nkoze ibyo ngibyo. Umudugudu nawe. None se Didier, ubwo uragira ngo bigende gute? Nose nibwo nyine baransubiza zanjye cyangwa? Ariko ninde watura gitifu wambaye isogisi rimwe, agasiga irindi? Rimwe se, ibyo ngibyo se sitire. Wagira ngo ugiye gucurira rimwe. Reba umusatsi ishumi yawe. Jya Yarakaraze. Ariko namwe najya ngo muri ibigo. Mureke tuvuge- Ese mumbwira sede zanjye n'inzibahe. Mureke tuvuge umwanzuro. Ntabwo ari ibihumbi bingahe nabahaye? Ikigo niwe waduhaye. Reka tuvuge umwanzuro ubivuye mu matora. Umwanzuro yuko Riyeri niwe utsinze amatora, atsindiye umwanya w'ubuyobozi mwaharaniraga. Ese Didier, wajya ureka kugira amahane? Humura, ejo n'ejo bundi wa nawe watsinda undi mwanya w'ubuyobozi. Ntabwo ibi ni ibintu Wowe nta kibazo dufite, wowe ndumva unavuga neza, ariko si ibi ngibi na Uruzigi rwa ruturunguzo. Waretse kunyanika ibyo yifundi imbere yawe iki ifunde naberembura. Ibiki? Ngaho abaturage barahari ibe. Ari se bangira bate? Ninde se wandenze ibimwe aha ngaha? Umva nkubwire ngo uratsinzwe. Yawe kuboko sha. Bigerageze. Njye ntanagikubita, ariko reka nkubwire wowe izina ry'Imana do njye ntabwo Udashaka kurwanira se mu matora? Ndakubitira umuntu mu matora, mujye mugenda genda wa. Icyo tuzahura nacyo nzanyivuna ukuguru, nzagihanyura kandi kizabibona. Uzamuvuna ukuguru? Eh. Ubundi se ubwo urumva n'amagambo ufite, urumva bari kugutora bikazagenda gutya? Mutugu, mutugu, wagiye ura. Njye ntabwo ndi na mudugudu, sibyo? Njye ntabwo ndi na mudugudu, ariko ubibwire. Si wose urimo kubonera ubwoba ugatuma mvugishwa kandi ari jye mudugudu. Kwegeshwa se? Ubundi se amagambo ufite, urumva bari Ubibwire uti njye nzabikubita. Mureke twirukanka we areke umuntu umwe akabyara genda agahamba. Rero abaturage, utsinze amatora muramubonye ni Riyeri. Riyeri, twumvikana rero, mwahereka munesha umutwe, ugiye kuyobora abaturage neza nk'uko ubyiyemeje, turumvikana? Yego. Urumva kigo ryo genge nanacishamo nanabituka hari nibwo bizajya byo ubonye ibyo mugenzi wawe yaradukoreye ari umukandida. Uzaramuka ugiye kuyobora abaturage nabi, twumvikane Riyeri, kuyobora abantu neza niba wiyemeje Oya, akazi. nzabayobora, ariko wowe bite Ngaho byawe? mugende. Genda. Gende. Mugende, dore mwari muracyari aho ngaho. Mugende cyane, nanjye mfate amabuye aho ari bwo muzungu ko nanjye hari ako ubuyobozi karananira. Siko.